mwerewe neza yasashe imwe imana ihabwe icyubahiro muri kumwe na barengezi benifasi mukaba mugiye kuganira ku ijambo ry'imana kandi akenshi mujye mudukurikira kuri yutubi icana yacu itubwira ngo ninde uzacungura iyi si hajya haca ibyigisho bigiye bitandukanye iki cyigisho insanganyamatsiko yacu iratubwira ngo abantu barebwa n'urubanza cyangwa abantu urubanza rureba iri somo ribanza mubona ritubwira ngo uwite gutwereka imbabazi zawe udaya agakiza kawe ni isomo irakunze cyane riboneka muri zaburiye mirongo inani na gatanu ku murongo wa munani rero reka dukomeze dukurikirane insanganyamatsiko yacu itubwira abantu barebwa n'urubanza cyangwa se abantu urubanza rureba aba ari bo muraza kumva abantu urubanza rureba cyangwa se abacirwa urubanza aba ari bo abantu barebwa n'urubanza urubanza rureba abakiranutsi baregwa na satani ndetse n'abanyabyaha batuye isi mu by'ukuri ntabwo ntabwo abakiranutsi bareka kuregwa na satani abanyabyaha bo urubanza rwabo ruba rwariciye niyo mpamvu kenshi iyo ugiye kureba usanga satana akunda kurega abantu batari kumwe nawe we nk'iyo ari magambo b'abakiranutsi abarega kuri ye kurinde kuri se ari we uwiteka abera bazabana na yesu ni ukuvuga ngo abantu bazababera bazaba bari kumwe na yesu abera ntibamare kwambi kwa kudapfa bakaza muranwa na karesu niyo bamara guhabwa inanga zabo amakanzu yabo n'amakamba yabo maze bakinjira mu murwa wera yesu na bera bazicara baca imanza ni ukuvuga ngo abazaba bamaze gukiranuka cyangwa se bari ababera bazicara na karesu nibarangiza baca imanza kandi izo manza zizaba zireba abanyabyaha aya magambo yose rero aboneka mu gitabo cyitwa inyandiko z'ibanze ku rupapuro rwa mirongo itandatu n'umunani muri icyo gitabo gitukura dukomeje kureba aya magambo ibitabo biramburwa ibitabo biramburwa ibitabo byarambuwe ni ibihe rero ubundi ibito byo mu ijuru bizabumburwa igihe Yesu azahaguruka hera cyane ku ntebe y'imbabazi ibitabo byabumbuwe ni igitabo cy'ubugingo igitabo cy'urwibutso ndetse n'igitabo cy'urupfu ni ukuvuga ibyo bitabo bitatu bitatu bizabumburwa rero igihe kristo azaba vuye ku ntebe y'imbabazi cyangwa se igihe zabavuye ku ntebe yingingira mu kugira ngo abashe kwihana igitabo cy'ubugingo cyanditswemo imirimo myiza yabera naho igitabo cy'urupfu cyanditsemo imirimo mibi z'ibibi ibyo bitabo bibiri rero biratandukanye igihe kristo azaba bibumbuye muani magambo bizaba bigaragaza imikorere yawe cyangwa se imikorere yanje uburyo twakoze ikindi kandi biba ari igitabo gikomeye ibyo bitabo byose bigeranywe n'igitabo gishingiro aricyo bibiriya kandi abantu bose bazacirwa imanza bagendeye kuri iki gitabo kirenze ibindi bitabo byose byanditswe n'abahanga ku isi igihe yesu yahagurutse igihe yesu yahagurutse ahera yifashishije abera mu guca imanza ku bakoze ibibi cyangwa inkozi z'ibibi zapfuye ni ukuvuga ngo ibyo bitabo byose uko ari bitatu byose bizirefera cyangwa se bizibanda kugira uteye ku kureba kuri bibiriya bityo bibiriya ibasha kuvuga kuri ibi bitabo bitatu ikindi kandi gikomeye cyane ijwi rya malayika ijwi rya malayika ritubwira ngo ikiyo malayika yaravuze ati itegereze neza abere bazafatanya bafatanije na yesu gucira imanza inkozi z’ibibi hakurikijwe ibyo yakoze zikiriho ibyo zakoze zikiriho kandi igihembo cyazo zizakibona mu gihe kirangira rubanza kirangiza rubanza cyandikwa imbere y'amazina yazo arizo inkozi z’ibibi yego ndasubira muri aya magambo marike yari yavuze ati itegereze neza abera bafatanije bafatanyije na kari na yesu kirisito gucira imanza inkozi z'ibibi hakurikijwe ibyo zakoze zikiriho kandi igihembo cyazo zizakibona mu gihe kirangira rubanza cyandikwa imbere y'amazina cyangwa se byandikwa imbere y'amazina yazo arizo izo nkozi z'ibibi igihe Satani yakoranyaga ingabo ze abera bari bari birebeye mu murwa bari bibereye mu murwa maze bitegereza ubwiza n'icyubahiro para bya para bya paradizo y'imana ''yesu ni we wari imbere abayoboye'' ni ukuvuga ngo iryo jwi ryabwiraga ryavugwaga na marayika rivuga aya magambo akomeye cyane umutungo n'ubugingo aya ni amagambo turi kugenda twitegereza tu nsanganyamatsiko itubwira ngo abarebwa n'urubanza cyangwa se abo urubanza rureba mu by'ukuri aya magambo arakomeye umutungo n'urubanza mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizaba ikimariye abera kuko icyo gihe bazaba bagomba guhunga imbere y'imbaga nini izaba yabarakariye kandi icyo gihe ntibazaba bashobora kwikura aho kwikuraho ubutunzi bwabo ngo bateze imbere umurimo wo kwamamaza ukuri kugenewe iki gihe niyandi magambo igihe kizagera utekereze gutanga imfashanyo cyangwa utegereze gutanga ubufasha icyo gihe ntikizaba kigishoboka kuko urubanza ruzaba rwarangiye bityo rero byaba byiza uku gukora umurimo ukoresheje ubutunzi bwawe ubikoze muri iki gihe ugifite ubushobozi rwa mbere rwa yohana gatanu mirongo cumi na kabiri hatubwira ko ufite uwo mwana ari ufite ubugingo kandi udafite uwo mwana nta bugingo agira kandi ubwo bugingo ni yesu kirisitu amenani ukuvuga ngo iri jambo rirakomeye cyane niba udafite ubugingo mu yandi magambo niba udafite kirisitu ubwo nta bugingo ugira kandi ubugingo tubonye ko ari kirisitu mu yandi magambo isunge kirisitu umugere nyambere ubone kugira ubugingo mbone kugira ubugingo rero uramutse udafite kirisitu nta bugingo icy'ingenzi ni uko tubanza kugira ubugingo bitumara kugira ubugingo ubwo butunzi buzagengwa cyangwa se buzitabwaho igihe cyose dufite ubugingo ni ukuri imana ni nziza cyane none se niba koko mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizaba bikimara bikimara ni iki gituma twihutira gushaka ibyo mu buzima busanzwe ari ibyo mazu amasambu umutungo n'ibindi byose yego ni byiza kubishaka ariko ntabwo ari byo biba nyambere mu mibereho yacu ahubwo ikiba nyambere mu mibereho yacu ni ugushaka christ tukamugira nyambere noneho kuko bibiri tubwira ngo mubanze mushake bwame bw'imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa mu yandi magambo nitumara gukiranuka tukaba tunafite carolison ibindi byose tuzaba tugize ute tuzaba tubifite yesu niwe butunze amena amenajambo ryiza cyane nabonye ko niba hari abihambira ku butunzi bwabo maze ntibigere basaba imana kugira ngo ibahishurire icyo bagomba gukora imana ntizigera ibehe inshingano yabo mbega amagambo akomeye cyane ndayasubiramo tubirango ngo ''yesu niwe niy'ubutunzi'' nabonye ko niba hari abihambira ku butunzi bwabo maze ntibigere basaba imana kugira ngo ibahishurire icyo bagomba gukora imana ntizigera ibahishurire inshingano yabo imana aho kugira ngo iguhombe yaguhombya ariko ikaguha ubugingo igihe cyose ubasha kuyumvira kuko imana yatanze umwana wayo kugira ngo adukize ingoyi y'icyaha amen mu yandi magambo igihe wumva imana ibindi byose birashoboka Yohana gatatu cumi na gatandatu aha tubwira ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye utanga umwana w’ikinege kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho igihe cyose igihe cyose umuntu yihaye imana kandi christ akabasha kumwakira ubugingo arabubona uyita agiye christ ntabwo ntabwo umubasha gukorana ntabwo mu yandi magambo uba ufite undi ukuyoboye ariko mu by'ukuri tubonye christ ariwe ubutunzi igihe umuntu afite christ abafite ubutunzi bukomeye cyane niyo mpamvu iri jambo ryo muri Yohana hane gatatu cumi na gatandatu ritubwira ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byahatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ntabwo ari uko yari yiyanze kugira ngo yitange nta n'ubwo imana yari imwanze ahubwo ni uko ari inyoko umuntu yari igaragaza agaciro cyangwa se yari ifite agaciro imbere y'imana rero reka tugire yesu i nyambere ibindi byose tuzabyongererwa abazashikama mu gihe gikomeye abo ni bande abantu bafite amaboko atanduye n'imitima iboneye ni bo gusa bazabasha guhagarara bashikamye muri icyo gihe gikomeye kuko igihe kirageze ngo amategeko y'imana abe mu ntekerezo zacu abe mu ruhanga rwacu kandi yandikwe mu mitima yacu aya magambo arakomeye cyane mu yandi magambo tugomba kugira yesu mu bugingo bwabo ariko twakomeze naya magambo abantu bafite amaboko atanduye n'imitima iboneye nibo gusa bazabasha guhagarara bashikamye muri icyo gihe gikomeye kuko igihe kirageze ngo amategeko y'imana abe mu ntekerezo zacu abe mu ruhanga rwacu kandi yandikwe mu mitima yacu igihe kirageze kandi kirasohoye mu by'ukuri nta handi tugomba gukebereza uretse kuri yesu kirisito aya mategeko rero agomba kuba hehe mu mitima yacu agomba guharatungana mu mitima yacu agomba kwandikwa mu mitima yacu nta handi tugomba kuyandika ntabwo tuzisatura cyangwa se dushaka uburyo twandika ku mutima wacu uyu tuvuga w'inyama ahubwo ni mu ntekerezo amategeko tukabasha kuyagenderaho nk'uko imana ibidusaba ibi ntabwo twabishobora kurwacu uruhande rero tudafite Yesu ku isi tu ko hari ingorane ziterwa no kureka ubwenge bwacu bukuzurwamo ibitekerezo n'ibihangayikisha by'iyi si mu yandi magambo isi yaratumenye kurusha uko imana yatumenya ibyo isi byaratumenye kurusha uko imana yatumenya ese ni iki twakora kugira ngo dutandukane n'ibyo byatumenye bitadufitiye umumaro ahubwo tukamenywa n'imana ihoraho nta kindi uretse gusenga no kwizera ndetse twiringira imana nk'uko ishobora byose ndetse aravuze ati nimanikwa hejuru nimanikwa hejuru y'isi cyangwa se nimanikwa nimanikwa isi yose imihanga yose abantu bose bakanyitegereza bakambona ukwizera kwabo kuzabasha kubakiza rero reka dutumbire esikirisito ku musaraba kandi twe kongera kumusubiza ku musaraba ikindi kintu gikomeye rero bakundwa inshuti n'abandi bose bizera imana bakundwa bene data na bashiki bacu mureke amategeko y'imana n'ibihamya yesu n'ibihamya yesu kirisito bikomeza kuba mu ntekerezo zanyu kandi mu bireke bitwikire ibitekerezo by'isi n'ibihangayikira umutima byayo mwaba muryamye n'igihe mubyutse mureke ibyo aba ari byo mutekereza mu kandi mukora iteka muzirikana kugaruka ku mwana w'umuntu mu yandi magambo ntidukore twicaye cyangwa ngo dukomeze kwicara ngo ubwo hezo kuri agakiza twicaye oya icyo dukora ni iki nimutambe imibiri yanyu ibi bizimwa kandi bishimwa n'uwiteka ko paweli yandikiye abaroma bityo rero kwitamba kwacu ntabwo ari ukugenda ngo twijyane ku gitambiro cyangwa se ngo twicwe tube nk'ibitambo oya ahubwo ni ugukorera imana tubikunze kandi twitanga mu mibiri yacu kindi kintu gikomeye rero ni ryari tuzashyirwaho ikimenyetso hari ibimenyetso bibiri rero ikimenyetso cya mbere ni ikimenyetso cy'imana ikimenyetso cya kabiri ni ikimenyetso cya satani akenshi ikimenyetso cy'imana ni isabato ariko mu by'ukuri ikimenyetso cya satani ni icy'umweru ibyo bikurikirana bite rero icyo gihe igihe cyo gushyirwaho ikimenyetso ni kigufi cyane kandi kigiye kurangira vuba bidatinze ubwo abamama bane bagifashe imiyaga bagifashe imiyaga ine iki ni cyo gihe cyo guhamya ihamagarwa no gutoranywa byacu abafilipo rimwe umunani wa gatandatu icyonzi neza icyonzi neza cyane ntashidikane ntashidikanya nuko yatangiye umurimo izawusoza mu yandi magambo niba hari umurimo watangiye muri wowe koko utaracika intege imana izagufasha kuwusoza ameni iya sa mirongo ine na rimwe umurongo wa cumi aravuga ati aravuga ngo azadufata ukuboko kw'iburyo atuyobore namara kutuyobora rero azatugeza he azatugeza ashaka kutugeza kandi ahazatujyana ni heza kuko muri Yohana cumi na kane harimo amagambo atubwira ngo Yohana cumi na kane umurongo wa mbere atubwira ngo nagiye kwa data cyangwa se ngiye kwa data kubategurira amazu meza ariko ikingenzi aduhakunda isara aratubwira ngo ntimuhagarike imitima mwizere imana najya munyizere kuko mu rugo rwa data hariyo amazu menshi kandi yaba abatariyo mba cyangwa se abatubwiye ko nta mazu ahari ubundi tugakomeza tukitegura rero mu gihe yesu twita iraduhabwe byiringiro kaduha icyo kigomero kaduha ibyo byiringiro tugomba gushikama tugategereza twihanganye kandi ayo mazu tuzayabamo nitwizera ikindi kintu gikomeye ni ikirere yesu adushoboze byose yesu aduhe guhinduka abana buwite amena kandi bashimwa ndetse atubashishe gukingura inzugi z'imitima yacu amena somore komenda sores aho riboneka mu byahishuwe hishuwe gatatu ku murongo wa makumyabiri ni amagambo aturiraho ntore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe dusangire nitumara gusangira se bizagenda bitazandeka cyangwa ntizamureka oya ushobora kwanga gukingura ahubwo ariyezwi rito waruzanye ibyo gusangira ntiwibwire ngo ubwo wowe niba ufite ibyo gusangira nawe gusa ahubwo nawe afite ibyo gusangira nawe bityo rero reka tumwizere kandi kiruta byose tumenye ko abazacirwa urubanza riki ari inkozi z'ibibi ariko mu by'ukuri

tugomba kwakira Yesu esikurete mbere ahubwo ibidutandukanye nayo kari iryo tureka ndabifuriza nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu. mwari kumwe na benifasi baranyeretse mwamusanga kuri izo nimero mubona zigaragara ahangaha kandi mu gihe mugifite ikibazo mwatubaza tukabasha kubasubiza cyangwa se n'inyunganizi mukazitanga icyo mbifurije ni ubugingo buhoraho kandi Imana kume ziba bane niba umugisha kiruta byose nanone tuzabone ubugingo buhoraho tubuherewe muri Yesu waducunguye ndabibifurije ntanye mbyifuriza mu izina rya yesu amen